Aba basore, afande CDS ari kumwe na afande Akusi, ngo baravuze bati bafite indege ibajyana muri équipe nationale. Ni ukuvuga ngo mwavuye muri iriya celebration saa 3 za mu gitondo, bagomba kuripotinga kuri federasiyo, bagahita bajya muri camp ya équipe nationale saa 9. Ibyo abantu barabizi. Mini bakurira indege ya équipe nationale saa 9. Urabizi ko mwagiye ari ku cyumweru, kwa mbere bagomba kugenda, siko byagenze? Umva icyabaye rero: ntibabahaye contrat aho, ariko barabicaje, barabaganiriza, barabwira bati: "Rero mwese ko muri hano, Claude niyo mugabo kapitene, Kagege kuri kabiri, Yunusu mu mutima wa défense, Ruboneka muri médiane, turashaka gukomezanya namwe uko muri bane, nta n'umwe dushaka gutakaza." Barimo barafinda, baranamusezereye, ntabwo ari we yaganirijwe. "Turifuza gukomezanya namwe, kandi ibyo twifuza kubaha ni byiza kurusha ibyo twabahaga mbere, kuko turabizi ko dufite abakinnyi b'abanyamahanga twazanye bahenze, bahembwa neza amafaranga menshi, banahabwa recrutement iri hejuru. Namwe turifuza kuzamura amafaranga twabahaga." Range bambwiye ko yari miliyoni 60 ku myaka 2 kuri abo bakinnyi. Ariko Claude nka kapiteni we, ngo APR yari yiteguye no kurenza miliyoni 60, ngo ikinjira muri 80, kuko ari kapiteni, banamushimira nk'uko yabisobanuye neza cyane. Ruvuga ngo turemeranye kuri serivisi yatanze muri ino myaka yari amaze muri APR. Imyaka 7. 7. Hanyuma abakinnyi bagiye muri équipe nationale, umwuka ari mwiza, APR yumva yuko nibagaruka ni ugufinariza buri wese ibijyanye na turamuhemba angahe, ariko bari babahaye range. APR yatekerezaga ko salaire yabo nta n'umwe muri bo wahembwaga miliyoni 3, kuko bari barabigerageje kuri Clement, bamugejeje ku mafaranga hafi miliyoni 5, 6, baravuga ati naba ntakwiye kujya munsi y'3. Bumvaga bari buze kubaha muri range ya miliyoni 3, wenda nka Claude akaba yagera wenda nka miliyoni 1.5 irengaho kuko ari kapiteni, wenda akajya muri 4.5 z'umushahara buri kwezi, recrutement iri ukwayo. Abahungu ngo bageze muri équipe nationale, ndahisha amazina ya bagenzi babo, baganira na bagenzi babo bakina hanze, cyane ko nta n'imikino bari bafite noneho kubera biriya bibazo. Umwanya wo kuganira wari mwinshi. Wari mwinshi. Wari uhagije. Ukoze cyane. Biganjemo abakina ariko mu Barabu. Cyane, bakina mu Barabu n'abandi bakina hanze. Ibiganiro byari ibiganiro bigufi, babwira ngo mudakora ikosa, murimo murakura kandi ntimufite amafaranga, bizitwa ko mwakinnye ariko nta kintu mwagezeho mu buryo bw'amafaranga. Barababwira bati hano mu Barabu umukinnyi akubitwa inoti y'6,000 muri Libiya mu ikipe isanzwe cyane. Ati ujya muri hano yisumbuye gato yakina mu mikino nyafurika, kandi bamwe muri mwe nk'izo za JS Kabylie zifite ubushobozi buyikina. Ati ni 10. Uba uri mu 8, uba uri mu 10. Barababwira bati hari ibihugu hano bidatanga recrutement bihemba amafaranga menshi, ariko hari n'ibigo recrutement bikanaguhemba amafaranga meza, bakwishyura appartement, baguhaye imodoka yikwamo n'ibindi byinshi. Kenshi ubundi nari kumwe na Casemiro hano uncles abapetisa bariho, ntabwo bariho bro, bazaba miliyarderi, ntabwo ari abantu. Casemiro. Ntabwo ari abantu. Manzi Thierry. Jihad bimeze bite? Ah, Jihad we ntavugwa, ni urundi rwego. Wivuga Manzi, bacanze Manzi ubiyore. Uzagende hariya mu Busanzu, baza hafi y'aho Bruce Melody atuye bro. Mwe murumva ngo mujya mu Bariya tuzu mwita amaparite tugeretse kabiri tuba miliyoni 200. Bongera amasezerano. Abapeta bari kubaka inzu za miliyoni 400. Bongera amasezerano byibuze ku kwezi. Barubaka ikintu cy'igiti na Bari apartment kubara byibuze kimeze ku kwezi. nk'ikiviranya kijya kinyuzamo nijoro, nacyo kikavuga kiti 25 na 30 ku kwezi. Ni abakapo. 25 na 30. Tumere Axel. Thierry na Jihad, byibuze ku kwezi utuntu twose batubariyemo bari hagati y'inoti ya 25 na 30. Urakoze cyane. Uzi ikintu bababwiye? Izo ni miliyoni 40 Ati z'abanyarwanda. rero iki kibiri cy'idolari uhembwa ku kwezi, bahawe ngo 40,000 by'amadolari, ni abana mwe murapfuye, murakennye. Mugende munegosiye. Birarangiye. Inzara ruzagayure. Murapfuye, murashize, ni nta kintu muzajyaho mu buzima bwanyu. Abana bumvisha amafaranga bakuru babo bakorera, barasara, bahita bakora inama, baza batarwiyambitse, baravuga bati urabizi tugomba gupandisha hejuru ya miliyoni 100. Niho bahagurukiye recrutement, hejuru ya miliyoni Kandi 5 nabwo mu myaka 2. Umushahara niho bahagurukiye, baravuga bati ibitari ibyo ni amahane. Bakagenda ariko ku ijambo rimwe, muyaha abanyamahanga. Kandi twe tubanzamo tugakina, Ariko nanjye ibyo ndabyemera. ariko bo ntibakina. Kuki mwumva ko mwabikora umukinnyi wavuye muri Mali cyangwa muri Burkina Faso, Umubencheri. tukumva ko mutabidukora kandi ari twe dukina? Abafande babibonye bati: "Aya mambo ndawayo sasa, muzanye kuba rébellion, murigumuye." Niko bahera kuri Claude, bahita basezera, bahita baterekamo Christian. Biriya APR ngo yabikorere gutanga ubutumwa kuri aba jeunes, bababwira ngo nimutinda tenki iramanuka mu masaha 24. Njye nkajya inama mu buryo bumwe cyangwa bubiri, ruvuye. Dusoza. Uwumva afite offre, yumva yiyaminiye, Ayigume, nagende. Ayigumeho agende. Ariko niba ari Ariko ukubatisha, niba bagendeye mu kigare cy'abantu, uzi ko nta offre Hanyuma se uwumva afite warya tenki ugasanga ugiye guhembwa wanze uwumva afite eshatu offre za APR, uwumva afite offre ugahembwa imwe n'igice uwumva kuri afite murebe. Offre n'ubwo. Nasinye. Wumva afite ubwoba, wumva afite ubwoba, adashaka kuva mu wumva rugo. afite ubwoba, yumva avuga ati: "Offre yanjye sinyizeye," avuga ati: "Nyamara nashaka byinshi nabikeneye." Ibyo reka navuze nibyo: niba ufite offre irenze ibyo APR iguha, genda. Genda, kuko APR ntabwo ari gereza, ntikuzirika. Ariko niba uzi ko wagendeye mu kigare cy'abandi, uzi ko na offre ufite, wafashe ibihari. Mushimire 9500 mutahe. Byari Tujye muri transfer. Mucunge Axel, neza. tujye muri Mucunge transfer. neza, mucunge neza. Demi finale mufite opponent Excel gako. Izaba ari match nziza. Tujye muri transfer rero, ku makipe hano mu Rwanda. Shyorongi se? Ishyorongi ejo niho hiriwe hayoboye imbuga nkoranyambaga, ndabeshya se? Ya, nibyo. Ku munsi w'ejo ku musozi mwiza cyane wa Shyorongi, abantu rwose bagiye kubona babona umwe mu basore bigeze n'ubundi kuba muri iyi kipe, witwa Ishimwe Christian, umusore wakiniraga ekipe ya Police mu mwaka ushize w'imikino, umusore ukina inyuma ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se kuri gatatu. Babona arasinye, hanyuma amaze gushyira umukono ku masezerano, icyo abantu bahise bihutira kumenya, bahise bahuza isinya, igurwa rya Christian n'igenda rya Niyomugabo, ko rwose biriya bintu nkibibona nyiratangiye guca mu bikari, nca mu nguni hirya no hino, ntangira noneho kubaza: ese Claude arasigara? Ese Claude azagenda? Nkibitekereza ndi kwirebera match, ahubwo twari turi kuvugana rimwe. Twavuganaga. Ngiye kubona mbona tayari bashimiye, thank you. Kipe mu Rwanda yadukanye ikintu sinjya nkibona i Burayi. Mbona bashimiye Ariko ibintu niyo bya mugabo. "Thank you", ninde wabizanye umupira w'i Kigali? Mujya mubona za Manu zibikora, zishyiraho kiriya kintu cya "thank you". Oya, ntabwo bashyiraho "thank you". Wenda bavuga imikino, statistique z'imikino Bakubita yabakinnyi graphique, n'iki. bagashyiramo "thank you". Banakora n'inkuru ndende Ukajya cyane. Nk'icya ukajya ngo ugiye nko mu ijuru ku izina kubera ko ry'Imana. byo ntabyo baba bafite. Ariko se ubundi aba Njya kubona media team Polisi ikora ngo iki? "thank you", Rayon ngo Media team "thank ikora you", APR ngo "thank you". Uzarebe nka Bernardo Silva, bamushimira, bamukorera story, bakamukorera na wenda n'ibihe byiza yagize muri ekipe, niyo ari nk'ahantu yakubise nk'igitego, iyo celebration bari babaterekaho. Ni mu rwego bakamukorera rwo koroshya ibibazo. Ariko wa mugani nta rindi jambo ryazakoreshwa ritari Oya, umuntu afite ibintu byinshi yakoze pe, ushobora kumukorera agacaption keza, simbigaye, nabyo si bibi. Ariko nyine njye icyo mvuga, graphique uburyo zisa, graphique ya Rayon, iya APR n'iya Polisi, bose bafata ifoto N'iya y'umukinnyi, Bugesera, ariko n'iya Bugesera, hanyuma mu ifoto nyirizina bagakubitamo ibigambo bingana gutya bya "thank you". "Thank you." "Thank you, David Chimeze." Inyuguti zikaza ziruta ifoto y'umuntu. Cyane. Ntabwo washyiraho ifoto umunsi ugashyiraho caption ukavuga ati: "Twishimiye imyaka 8 twabanye, 7 se twatwaranye ibikombe, twagiranye Twadukineye imikino ibihe iyi, runaka, ugiramo uruhare muri ibi n'ibi n'ibi." Noneho iyo "thank you" ukayandika muri caption bisanzwe. Uzi ko ukikibona uhita umenya ko Claude aragiye. Ubundi "thank you" yagakwiye kuba ari ijambo ryiza iyo umuntu wakoze ibikorwa by'indashyikirwa, ariko ubwo nahindutse fair n'ibyo bintu Twakomeza. birenze. Twakomeza. Ubwo rero bamushimiye Claude. Bamushimiye Claude, hatangiye kuvugwa byinshi, ngira ngo ibintu byatangiye guhwihwiswa ikipe y'igihugu iri mu Misiri ejo bundi, bavuga batari abakinnyi rwose hano twamenye amakuru ko abenshi biganjemo ba APR, abenshi bazasigara muri ibi bihugu. Claude rero wenda ikipe yazerekezamo ntago iramenyekana, ariko igihugu cyavuzwe cyane ni ibihugu byo mu Barabu, byo muri Maghreb, hariho haravugwa Misiri. Ubwo ni ugutegereza tukareba uko bigomba kugenda. Ikipe ya APR rero, Regan, iri muri situation nyine bagomba kwitwaramo. Mu buryo budasanzwe. Urumva, cyane cyane ku bakinnyi b'Abanyarwanda. Mbereye kuri Claude Niyomugabo. Ndaza kungana nanjye, hari zandani nabonye nijoro. Ari mu bakinnyi bakimara gukina na Gicumbi, saison yari irangiye. Ari mu bakinnyi baganirijwe mbere y'abandi, bahamagawe nka kapiteni wari umaze kubeza ibikombe, witwaye neza muri discipline, babanye neza. Claude Niyomugabo yahamagawe mbere y'abandi mu batekerejweho. Claude ntabwo yigeze yitaba guhamagarwa. Mvuga ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwa APR, umwe mu bayobora APR afashe telefone araguhamagaye: "Saison irarangiye, turifuza ko uzaza tukaganira ku yindi mikorere mishya." Kuri contract extension. APR yakoze approach, Claude arabasubiza, arababwira ati: "Hari ibibazo ndimo bya famille." Byararwaje papa we, ngira ngo. "Umwe mu babyeyi banjye ntabwo ameze neza, reka mbanze ngende biclearinge, ningaruka i Kigali nzababwira ko nagarutse, nze tuganire." Byo vuga niko byagenze. Urumva, Claude ndumva ngira ngo nta minsi 2 ishize agarutse i Kigali. Yego, uravuga bava Agarutse, apana ibyo nyine, agarutse tuvanye ibyo kujya mu ikipe y'igihugu. Muri équipe nationale. Avuye iwabo? Avuye iwabo. Ava mu rugo. Iwabo mu rugo. Mu Ruhango. Claude araza, ariko mu by'ukuri za andi makuru mfite akavuga ko, sinzi niba turi kumwe, Turi kumwe andi cyane. makuru mfite akavuga ko Claude ashobora Man U- kuba Ni Samira uri kutwereka Man U ko na "thank you" na Man U yigira ngo na Man U ikoresha "thank you". Samiri ni umuntu wa fake cyane. Ari stubborn Wakomeza. cyane. Wakomeza. Amakuru akavuga yuko Claude ashobora kuba yarabigenzemo gakeya, akagenda bigura intege kubera yuko bitari priorité kuri we, kubera izindi gahunda afite, bityo bigakomeza ashaka gushyira nko yashaka gufata nka APR akayishyira kuri pending, akavuga ati: "Nazabitaba, ariko ahangaha niho Option. ndyamye byanze," bikaba nka gusigara mu rugo, bikaba nka option 2. Abasirikare rero ntabwo wababeshya rimwe ngo babeshye kabiri, nabo babona yuko Claude nyine APR atari ikintu cyihutirwa kuri we. Adahari. Adahari, nibwo batangiye gutekereza Kimawazo. option two. Kijana ameenda. Gusinyisha Kimwili yako lakini kimawazo Gusinyisha Christian. Ameshaondoka. Amepotea tayari zamani. Ubuyobozi bwa APR bwanze gushyira ingufu mu gukomeza kwinginga Claude, gushyira ingufu mu gushaka ibisubizo. Barinze basinyisha Christian batarongera guha telefone ngo bahamagare Claude. Christian yabyitangaje ko intuza transfer idatinze, ngo byatwaye iminsi 10, kuma n'icyumweru n'igice. Ubwo urumva ufase ya timing y'igihe bagiriye muri équipe nationale baramusabye kumuvugisha, ugafata n'iki gihe basinyishije Claude, I mean, sorry, Christian, birajya kugwa neza mu byo uri gusobanura, ko igihe bari baramusabye bwa kabiri ko yaza bakabonana ntaboneke, bisa naho bavuze bati: "Mureke dutangire process yo gushaka undi kuganira mukinnyi w'umusimbura wa na Claude." Christian. Ni ukuvuga ngo bansibye mbere yuko Claude yazabananira. Banze kuba reactive, ahubwo banticipye situation mbere yuko ibintu bibabana ibibazo. Kandi ibibazo. iminsi uko igenda niko igihe cyo kwandikisha muri CAF kiri gushira. Aha, icyo nacyo raporo irimo irakirebaho. Sinzi niba aricyo ushaka kongera kuri Claude, ariko nashaka kubisanisha n'abakinnyi b'abadefanseri bari muri APR ubu ngubu, barimo Yunus na Ruboneka. Kagege we ntabwo ndi bumutineho cyane kuko Aracyafite umwaka. Kagege afite umwaka, ahubwo APR icyo ishaka gukora ni ukumukeepinga Ni ugukora mu yindi myaka. Extension, no kongera contrat ye Extension, ikirimo. Ikirimo. Byiza, ariko Nibyo bikaba ari APR ishaka byiza. gukora. Cyane ko Kuvuga ngo ibizi ko ari umukinnyi mwiza, ariko ikipe ifite umukinnyi mwiza ibibizi. Kagege azakinira Amavubi, agiye kuza qualifiers z'igikombe cya Afurika, ushobora kuba utaramwongerera amasezerano, yatera neza match ya za Mali na za Liberia, akaba agendeye ubuntu, ikipe igahita iza ikamutwara ubuntu. Kagege rero ntabwo ari mu byihutirwa bya APR. Ibintu ngewe nawe mvuga amakuru ya APR gakeya, ko iyo mbonye nabivuze mba nyafite. Kagege ntabwo ari mu byihutirwa bya APR. Dushobora gusuza kari. Kandi iyo wayavuze uba uyafite, ahubwo iyo wabishatse urayavuga. Oya. Amakuru yayahorana.